umva ni radiyo Karisimbi iriho n'amahoro n'ubutabera, ijwi ry'ubwisanzure rigamije gutera akanyamuneza, ijwi rihabura idufobagagane. Radiyo Karisimbi ihuriro ry'ibitekerezo, aho abahanga n'abanyapolitiki bateranira, twimakaza ibiganiro byubaka kandi biganahura imyumvire. Niba ushaka kumenya ukuri ahandi uza gusanga umva ni radiyo Karisimbi, radiyo Karisimbi, ijwi riharanira intsinzi iganje. Niba wumvira rikunyuze yiyandikishe uyikunde unayisangiza abandi, kora subscribe kanda like ukore share n'abandi bayimenye banayimenyere. Abonnez-vous, aimez, partagez. Radiyo Karisimbi duharanira guhindura imyumvire, twubaka u Rwanda rutagira ivangura, n'isi yose ihumeka amahoro. Tuganira duhugurana muri byo politiki ngo tumenye uko isi iyobowe. Abonnez-vous, aimez, partagez, dufatanyirize hamwe kubaka ejo hazaza. Karisimbi n'ijwi riharanira intsinzi iganje, kangura n'abantu. Murakaza neza nanone kuri radiyo Karisimbi, nkaba mbararikiye gukomeza gukurikira igice cya kabiri cya kiganiro kivuga kuri Moise Nyarugabo, cyateguwe n'uyobora urubuga Menya Ukuri Radio TV afatanyije na Alex Ishinga uzwi ku izina rya Patriote. Nkuko nabibabwiye mu kiganiro cya mbere, iki kiganiro cyamaze amasaha 5, nkaba rero nagiciyemo ibice 5 kugira ngo cyorohere abagikurikira. Mukomeze mugikurikira rero, bari kumwe na Jabo Akishuri. Makutano uratwumva? Ndabumva Patriot. Yes, Muhamagara. Wafata umwanya. Mu by'ukuri murakoze, wenda ngarura ataragaruka, reka mbashimire kuba mwafunguye ino space. Kuba mwayifunguye bifite agaciro gakomeye, kandi mukaba mwazanye n'iyi audio y'uyu musaza, reka mwite umusaza. Mu by'ukuri bibaye byiza, njyewe ndabishimye cyane kuba wenyine iyi record ayisohoye agiye kuri radio akavuga no majambo avuze, ntabwo nyirirwa nyasubiramo. Ushaka kuyategera wenda araza kuyumva. Ni ibintu bikomeye. Ibi bintu abantu babivuze kera, abantu bitana abanzi, kandi mu by'ukuri nta munyamurenge wigeze uba umwanzi w'undi muntu. Kugeza no kuri uno munsi nta munyamurenge wigeze uba umwanzi wa mugenzi wiwe, ariko umwanzi aha tugejeje aduteranya. Reka ibi bintu bizaza bisobanuka kugira ngo abantu babashe kumenya abanzi b'igihugu, kuko bariya ntabwo ari abanzi b'abanyamurenge, ahubwo n'abanzi b'igihugu. Iyo baza kuba abanzi b'abanyamurenge bonyine ku giti cyabo, ntacyo byari bidutwaye, wenda twozageza aho ngaho tukihuza tukiyunga ibibazo bigakemuka. Ariko kubera yuko ari abanzi b'igihugu, mu by'ukuri wenda umuntu atarengereye icyo umuntu yomusabira cya mbere nuko kwanza yofatwa akabazwa bino bintu asobanura, akaza agasobanura n'ibyo yavuze mu myaka yashize. Nimba uko ayo masura baba bavuga ngo bari kurengera, nimba icyo gihe yari atarasa gutya, ariko uyu munsi akaba yarahindutse. Birababaje kandi biteye ubwoba kubona umuntu wabaye umudepite wahagarariye intara cyangwa se wahagarariye akarere, aba prezanta muri guverinoma asohora amagambo nk'aya. Aba bantu rero bari kugambanira igihugu, kuko njyewe sinkiyanja ku rwego rw'ubwoko. Aba bantu bari kugambanira igihugu, leta igomba kubahagurukira. kandi ibyabo birasobanutse kubera yuko bari kubyivugira bonyine.
nta kuburengera cyangwa se abantu wenda ngo baze kubashinja ibyo bativugiye. Ibyo rero tugomba gukorana iki. Njyewe ntabwo ndi burambirane kuko Ngarura yavuze biragoye kugira ngo umuntu avuge nyuma yiwe. Njyewe ndumva tugomba kuburira ubwoko bwacu nk'abanyamurenge ndetse n'abanyemera tugomba kubasiga, kubera yuko umwanzi wabahagurukiye n'umwe, yabahagurukiye n'imbaraga zikomeye kugira ngo abasenye batazongera kuvugwa ukundi. Nimba uyu munsi tubona izi ntambara zazibera mu karere k'iwacu muri Noro no muri Side, ibi ngibi nibyo umwanzi yateganyije. Ndimugire ngo iya ntambara hari indi ntego ifite, ni intego yo kurangiza ubwoko bw'abakongomani b'abanyamurenge n'abanyemera muri Side no muri Noro, kugira ngo bagende baje kugira imbatwa iyo basebuja babateganyirije. Biragoye kugira ngo ibintu bivugwe mu minota mikeya, ariko kandi abantu bagomba kubivuga kugira ngo ikibazo kizaza kiba abantu babivuze. Hari abantu rero baza bagira ngo ibo nibo bafite ubunyamurenge kurusha abandi, cyangwa se bakagira ngo nibo bafite urukundo rw'igihugu kurusha abandi, bakagira ngo nibo bafite monopole y'ijambo kurusha abandi. Ntabwo bishoboka. Ibi bintu ntituzabyihanganira, tugomba kubivuga uko byakabaye kugira ngo umwanzi ufatikanyije n'umwanzi mukuru akamenyekana. Rero leta ikamenya uburyo ikemura kino kibazo, ariko ihayimenya neza abanzi batugezemo. Gusa birababaje kubera yuko umwanzi mukuru ari iriya leta y'u Rwanda yabishyizemo imbaraga kugira ngo ibanze icanganyikishe leta yacu ya Kongo, noneho bamwe biyumvemo yuko bari kumwe n'umwanzi, koko niko babyiyumvamo, abandi bari kumwe na leta, noneho bikagora leta yacu kugira ngo ibashe gusobanukirwa n'ikibazo dufite. Ariko bibaye byiza yuko ibo bonyine baba bisobanura kugira ngo intama ije ukwayo n'ihene zije ukwazo. Mu by'ukuri patriote, birababaje kubona icyakora ntabwo bibabaje cyane kubera yuko ari uburyo bwo gusobanura ikibazo. Ibi bintu rero bizadufasha, kandi buriya hari intambwe bigomba guteza ubwoko bwacu kubera yuko ibintu biba bigenda bisobanuka. Njyewe rero nkaba mfashe uyu mwanya wo kugira ngo mburire abanyamurenge n'abanyemera, umwanzi yashoye imbaraga mu ntambara, karakoresha imbaraga z'umurengera, ariko imbaraga ari gukoresha uburyo bwose ari kuzamo ni ukugira ngo abashe kurwanira ahari abaturage, abashe guteza intambara aho abaturage n'ubundi abo bacuriye umugambi wo gukura mu gihugu aho bari, haba hari Bukavu, haba hari Buvira, haba ari mu Minembwe. Nizo ntego z'umwanzi ubu nyine afite zo kugira ngo intambara ibere hariya, noneho ba baturage bahure n'ibibazo bahunge abageze ku ntego. Rero bene data, jewe navuga ati ndi kubagirira inama cyangwa se ndi kuzigirira naje, kuko nanjye ndi umwe muri bo, kugira ngo babashe kumenya umwanzi iyi FPR yashoye ku bwoko, cyane cyane ari no kuduteranya n'andi moko, kugira ngo intambara ibashe kubagora. Uri mu kubona ubu nyine bari mu kugenda basohora ama audio ba editinze bakayashyira ku mafoto y'abatayavuze, kugira ngo babashe gucanganyikisha igisirikare cy'igihugu, noneho imbaraga zo kurwana zibure, bavuge yuko bafite umwanzi ndani uri kubagambanira ari wo w'umunyamurenge. Nico iriya propagande igamije. Rero tukavuga ati mufatikanye, dufatikanye, tuvuge umwanzi mu izina, utitaye ngo hari isano mufitanye rya hafi cyangwa se rya kure. Ntabwo wenda ndi butwara umwanya muremure, nkaba mbashimiye. Reka tureke wenda umutumirwa akomeza afata umwanya uhagije, ahubwo twebwe tuze kumubaza ibibazo, n'abandi wenda bafata umwanya. Murakoze bwana Patriot. Urakoze Makutano. hari akantu nza kugusaba mu mwanya dufite umutumirwa wacu, namwe muri abagabo gutanga ibitekerezo kuri iki kintu. Hari akantu bitewe na titire yacu hano ko yanditse Moise Nyarugabo na RCD. Aka kantu bwana Makutano, hari akantu nza kugusaba, wenda hoste naza kutwemerera hano n'umwanya uza kudufasha, wenda wabitegura kutubwira RCD icyo ari cyo, mu buryo wenda mwagiye mubibamwo muri ziriya ntambara za RCD cyangwa se n'izindi zisa nazo zagiye zizanira abantu ibibazo. Ako kantu wenda niba ngombwa turaza kuguha umwanya ugira icyo ukavugaho.
so reka rero ngira ngo ngarura wagarutse uratwumva neza ahubwo ngeze hehe njaga nagumye ndavuga yo ntabwo bavuze ntabwo Yakomeza. yakomeza komeza Ya, oya ushoreye neza komeza nda amahoro. ya narimo mvuga urumva none se bwana ngarura ntabwo warimo wumva abandi barimo bavuga ngeze hagati ndaje nsanga Makutano agiye gusoza avuze ngo sindondogoro okay nta kibazo kibazo cyama network nyine niko biza bigenda nta kibazo uzaza wenda kubikurikirana ariko Makutano uranyumva neza ndakumva Patriot ngarura niba unyumva neza Makutano wasubira mu magambo mu ncamake kugira ngo ngarura wenda akomerezeho mu byo wari uvuze mu ncamake ngo ntabwo yakumvaga akumva isugiye gusoza ahubwo nje nakatikiye kuri he jambo nimba mukaye mwibuka sinzi hose wanyibutsa nimba mu Mungu sinibuka nawe okay sinzi turaza kubireba neza wakatikiye kuko wari umaze umwanya nyine ariko Makutano wadufasha niba wibuka kubera yuko no jewe uragira ngo se umuntu yosubira mu magambo aba yavuze nkuko yayatonda kuko yayakurikiranyije gusa jewe narimvuze ngo ndashimye cyane kubera yuko nibihishwe bizagaragara kandi biracyagaragara kuba uyu musaza afashe umwanya akigaragaza muri ubu buryo twari tumaze iminsi dusa n'abantu basigana bamwe bakavuga ati ibyo ari byo byose nyine bavuye muri leta byararangiye wenda ni ukumukekera cyangwa se nta bundi bufatanyacyaha ariko ubu ngubu biragaragaye neza yuko ibyo yivugiye adashobora kubihakana ari byo wenda njyewe narimvuze ati iyo babyari bishobotse leta ya Kongo nimba ibifiteho ubushobozi ikaba yabimubaza ikamukurikirana kubera yuko aba bari mu bantu bakomeze gushira urujijo mu bwoko kandi mu by'ukuri biranagoye kubera yuko nimba uri muri leta ukayikorera uyubashe kandi ukayikundisha abaturage wayivamwo ugafata umwanya wo kuyangisha abaturage ni ibintu bigoye kubera yuko bari abaturage n'aba leta ntabwo ari ab'umuntu uyu munsi nimba hariho kurengana k'ubwoko ubu tumaze kubyemera neza yuko hari ukuboko kwa bamwe muri bwa bwoko bari kubikora rero sinzi icyo tugomba gukora hagati aho ngaho ariko leta yacu igomba gusobanukirwa neza yuko yamaze kwinjirirwa kandi kwinjirirwa kwayo ari twe bigomba kuvamo kugira ngo tubashe kwanonsa usibye uko bonyine ubu nyine byari kuzaba bibi iyo wenda haza gufata umwanya abantu bakabivuga cyangwa se bagasa n'ababivuga ngo nibo bashigikiye intambara ariko kuba bonyine babyivugiye natwe bidukuyeho umutwaro kandi biraturuhuye mu buryo bumwe n'ubundi sinzi Patriote ntabwo nafata umwanya muremure kubera ko nje ntari umutumirwa ahubwo nanjye ndumva nakwifuza gutegera abandi cyangwa nkaza no kubaza ikibazo wenda nicyo warumbwiye Patriote naza kukivugaho wenda mu minota ngingahe kuko ni amateka abantu bazi abantu bagomba kuza basobanura ibintu kugira ngo wenda n'ababifatiye hagati baza babyumva bamenye intandaro y'ibibazo twagize n'intambara dufite uyu munsi n'intego yazo yuko nta intego nyamukuru ariyo kudukura muri gakondo no kudusenyera no kutwicisha no kuduteranya n'abandi bakongomani no kubashyiramo confusion no kutumara agaciro ni ukuvuga ngo iriya leta ikoresha imbaraga zose leta y'u Rwanda kugira ngo abakongomani bo mu bwoko bw'abatutsi n'abanyamurenge ibashe kubatesha agaciro muri Kongo kugira ngo bazave mu gihugu batagifite kuzongera gutekereza no gusubirayo baba ari impunzi baba ari n'abandi bagiye hirya no hino mu buryo bwo gusubirayo bizabagore niyo ntego y'umwanzi Bwana Patriote biragoye kugira ngo umuntu abivuge mu minota mike urakoze cyane Makutano kubera ko umuvandimwe Ngarura asa n'uwari ariko Ngarura hano no wamwumvise okay host co-host hariho umuvandimwe Gashama yaravuze yuko agiye kuja mu kazi sinzi namba mwemerera akavuga noneho kugira ngo atange igitekerezo cyabone kugenda Gashama ataravuga reka tunamuhe n'umwanya reka tunamwakira mu by'ukuri ndabona n'abandi baje hano mama Petro karibu cyane mama dukunda cyane dukunze kubana mu biganiro kandi
menya ukuri yari akuntumye yarambwiye ati numbonera Rutikanga ukagira Imana uzonsinyare nze muhobere. None ga ari ahangaha yambu sana. yahageze mu mapetero turaza kumuha umwanya akuramutse kuko ga nibwo bwa mbere muhuye kuri space. Okay, ngaho Gashama fata umwanya kubera kugiye kuja mu mirimo then tuzakomeza n'abandi. Kuri hano numva nshinga. Turakumva cyane. Okay, murakoze kuduhereza ijambo kandi umuvandimwe Rutikanga yakoze gutegura ikiganiro. Ndetse na Ngarura yagize neza kutuganirira na Makutano. Ariko mu bibazo twagize mu myaka 20 n'irindwi ishize, katuvuge guhera muri 98, nuko nta social media yari ihari. Iyo 98 haza kuba hameze nka gutya, za Twitter ziba zihari na za YouTube zihari, ntabwo umunyamurenge yari gusenyerwa, nta nubwo igihugu cyari gusenyuka ku rugero igihugu cyasenyutse muri 98. Ntekereza ko Nyarugabo yihenze, yafashe kiriya gihe cya kera atekereza ko ari izo muri 98 arizo zo mu 2025. Ijambo rya mbere, abaturage bo mu bwoko bw'abanyamurenge ubwabo ni leta, ni abamambure ba leta ya Kongo. Ntabwo ubwoko bw'abanyamurenge ari ibyihebe, si n'ibyigomeke kuri leta ya Kongo. Icitwa umunyamurenge, ubwoko bw'abanyamurenge, ubwoko bw'ababembe, ubwoko bw'abashi, ubwoko bw'abaruba, abo ni abantu ba leta, ntabwo ari amareberiyo. Noneho rero nituza mu mitwe tukavuga ngo umutwe wa Mai fulani, umutwe nyanaka, umutwe wa M23 n'indi mitwe yose, icitwa umutwe groupe ya arme, umutwe w'igisirikare, uwo urwanya igihugu. Ibintu za Nyarugabo zo kuza akavuga hariya ngo bari ngo ku ruhande rw'ubwoko no ku ruhande rwa leta. Ubwoko bwabwo ni leta, abagize ubwoko ni bari muri leta. Masunzu ari muri leta, Gasita ari muri leta, Gisaro ni leta, Rukema ni leta, Padiri ukagenda ukageza ku mwana waraye winjiye mu gisirikare, n'abantu bakora muri province, haba na hariya muri commune n'ahandi mu nzego zose zigiye zinyuranye mu gihugu, barakora imirimo y'igihugu. Kuko Nyarugabo abirengaho agafata ubwoko akabwumura kuri leta. Cyo ni ikibazo kimwe. Niho rero natangiye mvuga ko afite ikibazo cyo kwitiranya, akitiranya umwaka wa 1998 akawitiranya na 2025. Nuko mwanakinyiri audio ntimwakina indi audio aho ari muri leta yaje hariya muri plane, aho yabwira bari abanyarwanda bari basenyuwe, ababwira ko ngo ntawanga konka nyina ngo kubera ko ngo arwaye uruheri. Twibukiranye ko ino ntambara itangira kuba yahereye muri 2016 ihaye ishira 2017 kugeza 2023. Nyarugabo niwe wari depite hariya muri Uvira. Kuva 2023 kugeza ubu nta wundi muhanwa uratwikwa. Imihana yose yahiye Nyarugabo ari hariya. Nyarugabo niwe muntu wari kudukundisha leta imihana yose yashize. Iyo leta ya Kabila na leta ya FPR nibyo byateguye ubwicanyi bw'abanyamurenge. None Nyarugabo avuyeho, haje leta indi shasha itarateguye ubwicanyi, nihaye igerageza gushira ibintu mu ngiro, ifasha abana b'abanyamurenge iyo bari irabazanye babo kwivuko nabo bagira uruhare mu gusubiza ibintu ku murongo. Nyarugabo karagumura abaturage kabuki, arabagumura kabuki. So niho handi rero navuze ngo ntekereza ko igihe cyamushiranye arimo kwihenda cyane, kuko ubwoko bw'abanyamurenge ni leta, n'abamambure ba leta, kimwe n'ubwoko bw'abafurero, kimwe n'ubwoko bw'abashi, kimwe n'amoko yose ari muri leta ya Kongo.
niba rero Nyarugabo we ashaka kurwanya leta nave mu banyamurenge agende yisungiye mu 23 kandi niba natwirwaneho ahaya yitwara mu kurwanya leta niba agende barwanye leta ariko bave mu banyamurenge kubera ko abanyamurenge ni bamwe mu bagize leta ihari ya Kongo ihari ni bamwe ikintu cyose cyaba ku munyamurenge gitegerezwa kubazwa president ariko ikintu cyose cyaba ku muntu warwanya leta ntabwo bigomba kubazwa igihugu ahubwo igihugu kigomba kubakurikirana so muri make rero nimuza kubona kanya mushire miri audio Nyarugabo akiri depite hanyuma nayo tumwumve noneho gatuyikompare ningi yahaye avuga yara yasohotse muri leta ariko arekeraho kwihenda kuko ubu ngubu imyaka turimo ntabwo ari iriya myaka yashize kandi nakababaro dufite kugeza ubu nuko Meddy itari ihari iza kubihari ntabwo biriya bintu zo mu Gatumba yo zarabaye wenda niyo binaba ntabwo tuba twaratakaje abantu benshi kuri na 98 ntabwo yari gusenya igihugu bingana kuri niyo biba zari kuba ku kigero gito cyane kitangana n'ibyabaye so rero nihuse murakoze Rutikanga kuri space mwateguye ndetse n'abaza kutuganira mugira ibiganiro byiza asante dushiramo iyo audio mwari muvuze ya Nyarugabo mwishire niba iri tayari washiramo ndende tuzokomeza wenda indege za leta ya Kongo tuzi indege nke z'igisirikare cya Kongo turabizi tubana nabo umunsi ku wundi iyi minsi yose ibi bintu byose imyaka 5 ishize muri iyi ntambara kwa muri 2017 twaragerageje ariko ga ntawuzanga konka nyina ngo arwaye uruheri nta mwana uzanga konka nyina ngo arwaye uruheri niyo leta yacu ga nuko nyine niyo mpamvu dukomeje kuyibwira no kuyiganirira no kuyisaba no kuyizibutsa niyo leta yacu nicyo gihugu cyacu nari mvuze ngo uko bimeze kose mutekereze ko dufite ibihugu bibiri ngaho komeza ko host okay yeah ngira ngo ni iryo jambo Bwana Gashama yarasavye abantu bararyumvise byatwara ikinye kenshi ku space ya rero reka tuze ka sinzi ko reka dusubize ngarura ijambo ngira ngo none ubu yatwumvise neza ko ndabumva ariko mugihe nkatika ntimunanamenyeshe ko nakatitse ngo mbimenye muze munkupa mu manure mwenyine okay merci niba uto kugira ngo ngume nakuka muntu yari afite ko guhumeka kabiri ngo ngume ngasoborera gusa kubarizeho ntumara unabisubizanye byombi ngarura nashaka kubaza kuri iyi article y'aba bantu ba Voice of America mu by'ukuri ni igitangazamakuru kigize igihe kandi cyagiye gikoresha abantu ibi biganiro barimo bano bagabo b'abanyepolitike barabazi neza ni ukubera iki bakoresha individu ikiganiro bamara bagasohora article bayitirira ubwoko bakandika twanayipininze hano aho bavuga ngo abanyamurenge barashinja ingabo za Kongo ngo kubagabaho ibitero mu Minembwe bakoranye na Nyarugabo ikiganiro ariko bibaye abanyamurenge none se Nyarugabo niwe wabyaye abanyamurenge Nyarugabo ni umwami w'abanyamurenge Nyarugabo ni umuyobozi w'abanyamurenge ni umuvugizi wabo ninde wamutumye so iki gitangazamakuru cyo urabona yuko kitakoshe kukuba cyakwandika article nkiyi kiyitirira ubwoko alors cyagakwiriye kuyitirira uwo bakoranye ikiganiro cyo nico kibazo cyanje yego mu by'ukuri gusa noneho ntimureke ngo nkatike muzamu undi ngume mvuge mwama mumanura nama mbona ko mvuyeho oya ko twazumvise noneho icyo nshatse kuvuga hano abanyamakuru bo nta kibazo bafite inyito y'ikiganiro bayihawe n'uwo bagikoranye kuko uwo bagikoranye agaragaza mu mvugo ze ko avugira abanyamurenge kandi kuvugira abanyamurenge byonyine bya Moise Nyarugabo biteza abanyamurenge ikibazo Moise Nyarugabo ubwe ni ikibazo ku banyamurenge kuko ibyo akorera abanyamurenge
ni bibi cyo ni kimwe icya kabiri leta gusupfuye kumva ko Moise Nyarugabo yavugiye abanyamurenge abo banyamurenge ntibo bakivuze rumwe na leta ntibo bagicanye waka na leta nicyo gituma Moise Nyarugabo atagomba kwivanga mu bintu by'abanyamurenge abari abanyamakuru bari bazi ko Moise Nyarugabo avugira abanyamurenge kandi nawe yagaragaje ko avugira abanyamurenge kandi Moise Nyarugabo agaragaza ko mu banyamurenge ngo harimo igice gishigikiye leta ngo nikidashigikiye leta kandi abanyamurenge ndi dufite igice gishigikiye leta kuko leta ubwayo twe abanyamurenge ni leta ni abanyamurenge leta ni amoko yose ni leta ni institution ikoramwe abantu kandi abo bantu barimo abacu tudufite ministre Gisaro si ministre tudufite aba general tudufite aba colonel tudufite aba polisi tudufite abandi bakozi bo mu nzego za leta zitandukanye kugeza kuri deputy aba ngaba nibo bafite garanti yo kutuvugira aba nibo bafite contrat yo kutuvugira kuko bakorera leta na umurebere nibuza kwishwa kana kaza kwigira umuvugizi ngo w'ubwoko uri mu gihugu nibira niyo yita umurebere wawe niyo yita umuvugizi w'abantu bari muri diaspora ari naco ngize iminsi mvuga abanyamurenge titurigera twicara n'umunsi n'umwe ngo dutoye Moise Nyarugabo ngo tubere umuvugizi titurigera n'umunsi n'umwe twicara ngo dutoye naka ngo tubere umuvugizi abo n'ubwoko bwacu bw'abanyamurenge cyo ndikirabaho nta nama abanyamurenge twagiyeho ngo turwanye leta kugira ngo uteshuka ntakora ibyo twumvikanye yitwa umwanzi w'ubwoko ushigikiye leta akaritwa umwanzi w'ubwoko urwanya leta akitwa umukunzi w'ubwoko none se ubwoko burwanya leta ni iyihe nama abanyamurenge twakoze yumvikane ko tugomba kurwanya leta ni iyihe nama abanyamurenge twakoze twumvikana yuko twese uko tungana tubaye twirwaneho ni iyihe nama twakoze kugira ngo twese uko tungana twumvire ko tugomba kuba muri Kongo twumve ko tugomba kuba mu Minembwe ngo bishingiye ngo ku masezerano ku butaka bwacu mu gihugu cyacu kubera iki twebwe tuba special kuruta yandi moko twebwe turi bandi kubera iki twebwe tutaza tunyugwa ngo tunyugwe na gatoya dufite turusha n'abandi muzi ko mu moko yose ya Kongo hari amoko atagira deputy hari amoko atagira ministre hari amoko atagira general hari amoko atagira colonel muri Kongo ariko twebwe abo bose turabafite kandi ntabwo tubafite ngo nuko turi abanyamurenge ntabwo tubafite ngo nuko twaremwe gutandukanye n'abandi ntabwo tubafite ngo nuko dufite amazuru maremare ntabwo tubafite ngo nuko turi abatutsi ntabwo tubafite ngo nuko tubafite kubera ko turi abakongomani kandi dufite duruwe kubabona ariko ngatangazwa n'abantu bagifite ideology y'ikirebere mu myumvire yabo bumva yuko batanyuzwe n'iyo myanya dufite ahubwo bifuza ko abanyamurenge aribo babona perezida bakabona vice perezida bakabona premier ministre bakabona inzego zose za ministeri zose mu maboko y'abanyamurenge nukuvuga ngo abandi bose babamba bicara nta kantu bafite ariko batekereza bene uko nguko kandi byo ukunda icyo ni ikindi cya kabiri buriya Moise Nyarugabo aho ari azi ko abanyamurenge batakiri represented muri leta kandi president abanyamurenge bafite nta deputy bafite mu gihe watari deputy nta ministre kuri yuhari Gisaro ntabwo bamubona Levis Rukema ntabwo bamubona Gisaro ntibamubona nka ministre Levis Rukema ntibamubona nka deputy mu gihe bo atari bo ba deputy atari bo ba ministre bumva yuko umunyamurenge ari represented mu gihe aribo bamuhagaze mu mahembe mu gihe batamuhagaze mu mahembe rero bagomba kumucuragurira ejo bundi mwumvishe Moise Nyarugabo bahafungisha deputy Rukema amubwira ngo nazibe icyo kintu ntabwo ari normal ni ikintu kitameze neza umwana muto yarahaguruka umwana muto usuzuguritse nka Rugabo ngo arafata general Masunza tukatokoze ngo arafata ministre Alex Gisaro ngo atokoze umwana muto nk'uyu witwa ngo nimba ari Kivu gute Kivu itira sinzi ukuntu yigita uwo nguwo ngo ariko aratuka ministre Gisaro ngo ariko aratuka Beatrice ngo ariko aratuka abantu bose ejo bundi nagize ngo reka mwihararikaho naya yanje ngo ngiye kumucaha yarantutse navuye mpaye mpungura amatwi ndaheba sinabona bene ibyo bitutsi kuva ndango nimba ari byo bizaba Sodoma ni Gomora kuva pa bene cyangwa itutsa kugigura ukama wumva inzara umwana w'umuhungu muto utangana nibura n'abari umuntu abanje binyumiye umwana
umwana ngo ariko arahangara abagabo bafite ubwana ngo babumera imvi ngo ariko akadutokoza. Ndashaka kugira ngo mvuge ngo ntabwo amagambo Moise Nyarugabo yavugiraga abanyamurenge, kandi nta n'ikibazo ateje ku banyamurenge kuko leta izaba afite kontra yo kuvugira abanyamurenge. In fact nta muvugizi abanyamurenge bafite. Depite watowe numvise ejo bundi na chef Muhira mwibasira mu Minembwe. Depite Levis ayitowe n'amoko yose, nibo bamutoye, nibo batoye Honorable Alex Gisaro, nawe bakora syndicate bija kwa Levis Rukema. Amajwi yabonye n'ay'amoko yose, ntabwo ari abanyamurenge gusa bamutoye kugira ngo barepresente hapsi. Ntabwo Levis Rukema yatowe n'abanyaminembwe. Minembwe iri muri Fizi, Levis Rukema yitorejwe i Buvira. Ifizi twagize depite national wagiye kwitorezayo ni Honorable Gasore Zebede. Gasore Zebede ageze mu Minembwe bazamukanye amafaranga baragenda. Hari umugabo ntavuze izina ryiwe yazamukanye $5,000 by'idolari. Uwo mugabo aragenda ngo ashikagura ababembe, gura n'abapfurero, gura n'abanyamurenge, bavuga ngo ntibatore bukuru naje ngo bukuru ngo ntibatore Gasore Zebede. Zebede ngo bazaba batoye mu Nyakagara, ngo ariko ngo batore umubembe, ngo hari umubembe wabo w'ifizi ngo bizeye ngo bamutore. Kubera iki bari mu kumara kuburirwa ko ntarumva uwo mubembe bavugira, kandi Gasore yari yitoreye kuvuga ngo aze kuvugira abantu bo mu Minembwe. Kandi Gasore n'umwanzi wa Red Tabara barabizi, n'umwanzi wa Twirwaneho barabizi, nico cyatumye banga kumutora kuko bari bazi yuko azashaka kuvuga ikibazo. None uyu munsi Honorable Rukema nawe ariko arakivuga neza uko cakabaye, atabebereye adaciye ku Rwanda, bishatse kuvuga ko ikibazo kigiye gukira. None uyu munsi ko baratukuwa batatoye uwo batoye ntibamuvuga, ko tutarumva bamwitabaza ngo bamuhamagare ngo bamubwire ibibazo biri mu Minembwe, ko tarabivuga muri parlement tarayikinshasa, ko tabivuga. Ariko Rukema arabivuga buri munsi kandi atari we batoye, kubera ishaka gusa bakanga bakamutuka ngo kubera ko atari Nyarugabo. Ariko Nyarugabo bivugiye muri diaspora yahungiye, uwo ngo niwe wakomerwa amashingo yavuze ibyo yavuze byohindura iki? Taco byohindura mu gihugu, taco byohindura pe. Rero abantu nibareke gukomeza ibintu bidakomeye. Bari abanyamakuru byo babivuze babitegetswe n'uriya kandi yababeshe. Uyu mugabo ubuye kuvuga yuko mbere habaye ikibazo cyo kutabaho media kugira ngo ibintu bizoza bivugwa byamaganwe, cyari ikibazo nyine gikomeye kuko iyo RCD wa munsi baje kuri radio bagatangaza wa munsi batangaje, natwe tukamudufungura space tukavuga tuti ibi mucira hasi biraru. Abana b'abanyamurenge ntibaba baratemaguye ibihumbi bingahe by'abana b'abanyamurenge ngo bicwe, ibihumbi by'abanyemera ngo bicwe, abantu bapfe bene kare akagera. Iyo wa munsi w'Ibukavu iyo abantu bahaguruka bati Colonel Mutabutsi ucira hasi birarura, ibyo bintu utangiye ntabwo ari byo, ntabwo kino kintu kiba carabaye. Ntabwo na Colonel Mutabutsi ntaba yaribeshe ngo arahungira mu Rwanda bakaja kumwica ruriya bamwisha. Ibukavu ndiho harasenyutse, Abanyagatumba ntibaba barapfuye kuko inama zitegura kwica Abanyagatumba zakozwe mbere yuko bapfa. Barabica kugira ngo bashakishe urwitwazo rwo kugira ngo havuke intambara barwane. Ibi byose byagiye biba iyo haza kubaho media. Jewe ndi mu bantu bambere bamaganye Red Tabara, mvuga abantu bayizamuye, mvuga uburyo yazamuwemo, ariko barantutse barantukuza. None n'uyu munsi twagize Imana tubona leta none ishatse gukora inshingano zayo, bavuze ko abasirikare ba leta bari hariya ntaco bahe bakuru. None bose bagiye kubahindura, abo kubahindura bazamutse, niba mara gushika mu Minembwe bari basanzwe mu Minembwe bose bave. Nabari abarundi bose bari basanzwe bose bagiye kuvayo, hagenda abarundi basha, hagenda abasirikare ba FARDC basha. None ko harazamuka abasirikare badashobora gucishamo umwuka ngo babagure, niyo mpamvu bamiriza bakavuza induru ko ngo hazamutse abasirikare. Bazamutse se baje Burundi mugani w'uyu mugabo, bazamutse se bababonye bagera i Nyabugogo. Uko ni Nyabugogo bajabutse bageze bahaye Muhima, bahaye iya Kimisagara, bahaye ca hafi mu gihugu cyabo. Ibi byose ni ukudanganyika. Rero abanyamurenge bareke kwamba bararana ibirato ngo Moise yabavugiye. Ntabwo Moise yabavugiye, si umuvugizi wabo. Nibategereza ijambo rivugwa na Rukema ni uri muri parlement, bategereza ijambo rivugwa na wa mubembe batoye ni uri muri parlement. Iyo ngijya baryo bazahaga agaciro. Ariko umuntu wivugira amagambo yo kugiti ciwe, habe naje ngarura ndavuga kugiti canje, sindi umuvugizi w'abanyamurenge pe, ariko novuga mu gihe mbona hari ikibazo kuko naje ndi umunyamurenge gishobora kunyafekta.
kuko amagambo bakoresheje muri RCD niyo yatumye abantu bapfa, niyo yatumye bapfa. Amagambo bakoresheje igihe cya RCD niyo yatumye abantu bapfa. Aya ngaya bakoresha ubu nyine nayo ashobora gutuma kandi abantu bapfa, kandi aya ngaya ni nayo agaremereye kuruta ayandi ya mbere, kuko aya ngaya noneho particularly ariko arafata abanyamurenge akabageneraliza akabinjiza mu kibazo. Ni ukuvuga ngo ikibazo gihari ubu nyine abanyamurenge bose bashobora kwamba batwikwa bagashira mu gihugu, mu gihe bigaragaje yuko noneho ngo n'abari muri leta ari ibicibwa. Mwumvise wa mugabo uhagurutse aravuga ngo abanyamurenge bose ngo nitwirwaneho, ngo n'abari hanze nitwirwaneho, ngo bari muri leta ngo nitwirwaneho, ngo no kugeza no kuri munda ngo nitwirwaneho. Tumwamaganya baradutuka ngo twarwanyije ubwoko. Umuntu ukaduteza ibibazo. Twirwaneho none twirwaneho igeze muri AFC. None abanyamurenge twese twagiye muri AFC. Twirwaneho ngaho yashitse ku ruhande rw'ubwo rw'abanzi ba leta. None abanyamurenge twese turabanzi ba leta. Ibi ngibi bigomba guhagarara byamaganwe, bigomba guhagarara ariko tuvuze, ntabwo bizama byihagarikwa gusa byonyine ubwabyo ngo bizama byihagarika. Oya, tugomba kugira ico dukora, tugomba kugira ico tuvuga kugira ngo ibi bintu bihagarare. Kandi aho bigeze biri ku musozo, biri ku mwanya wa nyuma. Aba bagabo ntibatekereza yuko hari ico bagikoze kugira ngo bagaruke muri leta. Taco bagikoze kugira ngo bagaruke muri leta, kuko barakoze bararangije. Ico bakagombye gukora kwari ukurya ibyo bakoreye, kandi si bikepe. Batuze bamere nk'abandi rwose barya ibyo bakoreye, naho kuvuga ngo basubira kandi muri politiki. Perhaps politiki iyi ngiyi yo gusheta ubwoko bwabo akaba aribwo buriro bakabuhindura igishoro cyo kugira ngo baze babona ibyo barya muri leta. Ntabwo bigikunze. Murakoze. Urakoze cyane Ngarura, urakoze, uvuze amagambo akomeye. Turagushimiye. Okay, reka nyemerera host duheza abandi ijambo kugira twumve tuganire. Reka twumve Mama Petro ne tuze kumva Ishema, dukomeza tuganira twese hamwe. Mama Petro uranyumva? Oui, ndabumva. Merci beaucoup pour la parole. Oh, ntabwo mwumva? Kandi ari wowe nshaka kunyumva. Okay. Prophet Rutikanga Ambassadeur umwe rukumbi niwe nshaka kubwira. Uramwumva host? Yeah. Okay, Mama Petro, shuka kidogo and then upandishe kidogo, okay? Yeah. Eka mmanure nongere muzamure kugira ngo aze kumvikana. Okay, ngaho na Ishema n'abavuga tuze kumva ko wenda host amwumva. Ishema uratwumva? Ya ndabumva ariko sinzi wenda tarazamuka. Ndabona yazamutse. Mama Petro uranyumva? Mama Petro unanisikia? Ndabona asa n'umanutse kandi Patrio. Ya ndabona afite mikoro. Ya mutinze. Mutinze. Uranyumva? Ya sinzi ko host. kabisa. Okay, asante. So, Prophet Rutikanga Ambassadeur umwe rukumbi, merci. Merci beaucoup pour m'avoir fait découvrir c'est quoi Mulenge, c'est qui les Munyamulenge. Za YouTube zawe narikiye kuva African One niki j'ai appris beaucoup. Kuko effectivement Congo ukuntu ari nini, nje nakomezaga numva abantu bavuga n'acyo abakongomani basaze bavuga bati nta banyamurenge nta baki abariya n'abanyarwanda niki bikanyobera nyine. Notre discuter enfin j'aime qui a étudié à Bukavu akambwira ngo no ngo barahari ngo c'est de Congolais ngo nuko bavuga ururimi rugiye. Mais les détails y'intuza ya votre historique, votre culture, vos valeurs, vraiment je les ai découvertes à travers vous. Merci beaucoup, merci pour l'activisme positif, merci pour de lutter pour notre grand Congo. Je pense qu'on est capable d'y arriver. Imani dufashe. Noneho pour avoir quand même j'aime apprendre.
et donc nkurikira za ntuzo za intervention za space nyinshi ikibazo cyanjye hari ntuza ngarura hari wenda ni uransubiza cyangwa pe mukorte ki mperutse gukurikira space yavugaga yadiskitaga ikibazo ngo cya bishambuke na twirwaneho biroze bishambuke uwaorganije space yageregezaga kumva azana témoignage azana des intervenants d'un côté de l'autre avuga ati on essaie de comprendre nous en tant que Congolais tutari parti ya ziriya communauté on essaie de comprendre c'est quoi la chicane entre ces deux là. Non, les témoignages vraiment que j'ai entendus là-bas et que j'ai pas de raison de mettre en doute, pourquoi bavugaga amazina bakavuga circonstances bakavuga ki ils étaient atroces. Non, ngavuga ok avec le recul turimo kudiscuta à travers les discussions wa mugani ababivuze ko iyo 80 izi ntambara za 86 zitangira abantu bafite les outils de communication dufite ubu ntabwo Congo iba yararenganye bigeze hariya même le Rwanda je pense pas que biriya bintu bya génocide niki biba byarabaye iyo abantu baba bafite les outils mais ntabwo dufite donc la manipulation était facile niki mais maintenant qu'on a tout on a les outils, on a la liberté de discuter, on a la liberté de donner nos points de vue, en tout cas, pour le moment, pour le Congo. Non, ok, profitons-en. Non, nkurikije iyo space. N'ibintu byose byavugiwemo. Na la profondeur de douleur, numvise dans les quelques intervenants, zarimo où l'agressivité. Yari bari muri bamwe. Est-ce que c'est quoi votre point de vue kandi nawe yabigevuzeho ahangaha c'est quoi votre point de vue pour l'avenir de la commune de Minembwe kuko ngiye uko nabyumvise ça là c'est comme un pays dans un autre pays ni ntuza qui est géré d'une façon fermée et d'apartage avec à l'extérieur du pouvoir officiel. Est-ce que c'est vrai? C'est pas vrai? Ou bien dans le processus de réconciliation, de calmer les esprits ou de quoi? Ça serait quoi la meilleure stratégie pour cette commune-là? C'est juste ça ma question. C'est hors sujet, mais ndikumva byose bikumitanye quand même kuko abantu bashize abantu mu bibazo. Pour le moment, je comprends qu'il y avait un plan dès le départ, avant que la décentralisation avait déjà un plan. Pourquoi nous vous dites que nous n'avons pas commis de goûter le vivant? Nous combions en tout cas de l'extérieur, bien sûr. Merci beaucoup. Ok, sana. Menye kuri icyo wavuga. Turamushimiye uwo muvyeyi cyane. Imana imuhe umugisha. Ok, sawa. Ishema uratwumva? Yego ndabumva sinzi wenda niba nje muri kunyumva. Turakumva neza. Abanyamaneti wakarimwe yagumye kugira nk'ibibazo. Ariko naje mbanje kubashimira. Ndashimira Menye ukuri nawe Patriote wenda mwahagaze nyine kino kibanza ci space. Nanashimira n'umutumirwa wacu Ngarura. Nibyo duhora tubwira abantu hano aya masomo ntabwo azorangira kubera ko turacafite intambara z'abantu nyine bayobejwe mu myumvire kandi nyine nico kiba gikenewe kugira ngo abantu bagume bahugurane kuko n'ubu nyine tuvugana ibo bafite ayandi ma space y'ama propaganda gusa kandi propaganda ni ibinyoma byuzuye ni ibintu nyine baba bari gushariza abantu kubijanye n'imyumvire yabo kugira ngo bakore ibyo bakeneye. Ariko ndashimira cyane Patrick Ngarura kuko azagerageza gutanga umusanzu wiwe mu mivugire cyangwa se kugira ngo tubwire abana bene wacu. Rero ngarutse kuri rino jambo rya Moise Nyarugabo sinditindaho cyane
kubera ko abaryumvishe mwaryumvise ariko ico navuga nuko umugani wa Gallas niwe waririmbye ngo nta ngoma idahanguka kandi burya ibihe biranatandukanye iminsi irasa ariko ntabwo ingana ni nako navuga ibyo bakoze urumva ni ibintu bigenda byigarura ibo babigarura uko bari barabikoze ariko ntibamenye ko igihe baye bagarura ibyo mbese uko bahora bubaka cyangwa se bahora mu byo bapanze ntibamenye ko hari ikindi kintu gigomba ko Imana iba yarahinduriye muri bya bihe bindi. Mbese nshatse kuvuga ko aya majambo yazanye ni kugira ngo haguruke ubu niyo yamarishije kuriya gushaka gufata abantu bagafata ubwoko bw'abanyamurenge bakabugira igihugu kwaco kandi buri mu gihugu n'ibizocaga 98 byamarishije abantu. Rero kuba yavuze gutya agahaguruka akavuga sinzi niba abanyamurenge abanga ubwo ndavuga bano bantu wenda baza bagendera mu mirongo yabo baza babesha mbese bagendera mu murongo wa FPR sinzi nimba baza babasha gutekereza nk'ibibera ngo babashe kumva bashiburwe mu bitekerezo byabo bumve ise bavuge ngo siki kintu koko ikintu yego nuko tuza dukurikira ibintu by'amafuti gutya kuko biratangaje cyane kuvuga ngo azavuge mu gihe imihana yashize baratwika Red Tabara nyine ntibakivuga izina mwumvise no mu byavuze ntabwo ashobora kuyivuga n'ubu nyine n'ikimpango icu Rwanda rutavuze n'aba bacu rukoresha cyangwa se bumva ko bogendera ku murongo w'u Rwanda nabo ntibashobora kukivuga ntashobora ntibahagurutse ngo haguruka avuga ati Red Tabara yemwe yamaze abantu kubera ko byari ibintu bigaragara bari bazaho yari ivuye niko basebuja tibohaguruka ngo babikore ariko ubu nyine isinibaze kiba kibahagurukije yamaraga haguruka ntanasobanura ibintu niho mpaye mvuga ngo ese aba bacu bo tibagira n'umwanya wo gutekereza ngo bumve ko ibyo baza bakurikira cyangwa se bagenderaho bidafite umumaro. Rero jewe ico nabwira abantu ubu nyine numvise na Ngarura yabisobanuye cyane ku buryo bwumvikana ubu nyine bakagombye kumenya ko igihugu abanyamurenge n'ubwoko ntabwo ari igihugu biri mu gutangaza cyane guhaguruka ubu nyine nibyo jewe twari turavuganije na Patriote ubu nyine basigaye batukana ukamumva arahagurutse baragututse ngo uyu nguyu ngo azakorana na leta ngo ya Kongo uko ni umukongomani ni umunyamurenge noneho bakamubigira nk'igitutsi ariko ku muntu iyo ubitekereje neza uribaza se iki ni igitutsi kuko bahita bagisamira hejuru kumva nyine n'iki kintu n'igisebe kubera iki ibo barifashe bikura mu gihugu noneho barafata leta yabo tibumva ko ari leta sinzi leta bakorera yariyo mbese izo propaganda ziragenda zinjira mu bantu ku buryo usigaye wumva ushaka kugutuka akagutuka ngo wowe ngukorana n'igihugu cyawe nyine bamwe bakamumva n'iki gitutsi ukumva ni mu kubona ngo uriya ngo akorana na leta ya Kongo nguriya ngo ni ngo akorana na leta kandi leta zantambara duhora turwana tuvuga ngo hariho abadukura niko gutuka inka ngo dore igicebe cyane wibaze nawe urumva none nibyo ntambara duhora tubwira abantu twabwiye ati ko baradukuraga mu gihugu uru Rwanda rutwita ngo twaturutse iwabo Kagame we ntashobora kuvuga ngo abanyamurenge niwe mwarumvishe mu madisikuru yose azavuga azahaguruka akavuga ngo abanyarwanda bari muri Kongo nta munsi ashobora kuvuga izina umunyamurenge noneho bitakwira yahaguruka yavuga ati aba bantu n'abanyarwanda bakama basara kuri media ngo babatutse ngo bagize gute ubwo ndavuga bano bandi nyine bakorana n'u Rwanda ngo babirukanye ngo babakuye muri Kongo none ukibaza ukavuga aba bantu babayeho gute ibo baza batekereza baza bakoresha ibitekerezo byabo cyangwa nyine wamugane byarashimuswe barabibitsa kubera ko ibazaho kwicara ukavuga ngo umuntu witwa ngo ni ugutabara the same language bakoresha barimo baragukura mu gihugu niyo nawe akoresha abo bantu bagiye bashengeramwe mu gihugu babita ko mutarabene gihugu ndavuga abaza bavuga ngo abanyamurenge n'abanyarwanda ngo cyangwa ngo bakomotse
ni Rwanda naho the same bazabaza bakavuga ngo ngo abanyamurenge ntibazavuga abanyamurenge ngo n'abanyarwanda ngo baturutse ubwo ni Kagame ngo baturutse ngo mu Rwanda. Ukumva birahuje nawe karunganira babandi ariko bakaja kuri media hariya ngo babakuye mu gihugu ngo barabanga ngo bagize gute. Ubu nyine ntibashobora kuvuga ikintu kivuga ngo yemwe abandi ko baradukura mu gihugu. Ikindi gihari ubwoko bw'abanyamurenge uhagurutse hariya bakamuhaguruka baramwumvisha bakamasa bakamuhaguruka bagatuka bakaza batuka leta ngaho ibo ubwoko bwacu bw'abanyamurenge ibwo ntabwo ari ntabwo bufite indi leta yabo bufite ikindi gihugu. So je nkibaza rero ibyo bintu stop turanabihagaritse turanabyamaganye mu izina rya Yesu tibasubire kuzoza bafata umunyamurenge n'ubwoko ntabwo ari igihugu kandi n'ubwoko buri muri Kongo n'ubwoko bukorana iyo leta yuzuyemo abanyamurenge leta nibo banyamurenge n'andi moko nico giforuma leta niyo meaning ya leta n'ubuyobozi bw'igihugu igihugu kirimwo cyatoyemwe abantu bizeye kikabayobora abo ngabo nibo tuzatwita wenda ngo bakora muri leta. So abo bantu rero abanyamurenge turabujuje dufitemwe abo bantu twebwe umuntu uduhagurutsa ari agafata nk'agace ka Minembwe kakita igihugu ni ikintu giteye sinzi impamvu badasobanukirwa ico kintu ngo bumve ko ariho hari umuzi w'ikibazo kirahakitumarisha hariya. Rero abo bagabo nabo kwamaganwa ariko ico nababwira nyine ko barakina n'ibintu batazi ubu nyine sizara yarahindutse ibyo bari kuvuga nta kintu bishobora guhinduraho kuko nyine twarabimenye FPR yari yarashoye intambara yari yarashoye ibitero bijana muri media ibyo bavuze abantu akaba ari byo bategera ariko ubu nyine natwe twabishoye mu kuvuguruza hahandi baca kugira ngo bayobye abantu arizo natwe dukorana ama space ntabwo bashobora kongera kandi kwica abanyamurenge kuko natwe twarabatatse mu mpande zose. Sawa murakoze. Asante sana urakoze cyane ishema ry'ubwoko. Mbibutse ko turimo tuganira kuri iyi ngingo ivuga ati RCD kandi ndetse na Moise Nyarugabo nkuko yayikozemwo batangiye kandi kuzanira abanyamurenge akaga nkuko babikoze ubushize murabizi RCD akaga yatuzaniye ni naco kandi bongeye gukora niyo shusho ibigaragaza nico turimo tuganira. Rero ndagushimiye inshuti muvandimwe ishema ry'ubwoko. Sinzi ko hoste utwumva. Ndakumva. Sinzi niba twagaruka wenda ku mutumirwa agakomeza aganira. Ngarura uracatwumva cyangwa byabaye kwa kundi yagumye kuvuga sorry. Bwana Ngarura uratwumva? Niba mubireba banza afite ama connection mabi sinzi karagenda avaho agaruka ariko connection yiwe irasani yamanutse mapano azashaka kuvuga kawe ngira ngo kuko Ngarura afite connection mbi mu bigaragara yamanutse ariko reka twumwe tumuzamure. I think so sinzi ko reka nsabe hoste ubu ngaho ufashe ijambo turebe ko tuzamura abantu wenda ndebe ko tugarangarura. Okay. No urebye uku nguku nyine ni nako bagize muri 98 bano bagabo mbere yuko baje kudeklara RCD barabanje bahunga igihugu bari kumwe na Kabila barakuye ubutegetsi bwa Mobutu. Uyu Moise Nyarugabo yari directeur de cabinet uyu uri kuvuga noneho ikintu gitangaje baragenda yarabazi abama escort yose barabana b'abanyamurenge abizeye akazaru agatanga imifana ati ndimubange ndimubitiranye n'abanyarwanda hari abanyarwanda hari abanyamurenge timukabitiranye ariko igitangaza cyabo ubukongomani bwabo babuhakanisha ugukurikira Kabarebe i Rwanda bamusezereye
ngo bashike bataye igihugu kuno nyine bari barishize mu mapozisiyo y'uko aribo bayobozi bababoneramo kominote, baragiye bataye igihugu bakurikiye Kabarebe baja kudekarara ibita n'izina ry'ubwoko. Ibyo byakururiye akaga ubwoko. None kandi dore babuze imyanya muri guverinoma, bahunze igihugu, none bagiye kudekarara kandi ibindi bintu. Noneho bongere kandi bishire hariya ngo bari muri pozisiyo y'abayobozi b'ubwoko. Kiriya gihe nibo bonyine bari bahari, nta ubundi muntu washoboraga kuvuga, nibo bonyine babashaga kugira icyo bakora. Ariko ubu ngubu n'abana b'impinja bafite smartphone ashobora kuja kuri YouTube cyavuze hano, akaza hano akamuvuguruza bano bagabo ba Moise Nyarugabo. Sindamenya impamvu batarakonsidera kuritayaringa, kubera ko umwanya wabo muri politike wararangiye. Kandi aho bigeze Moise Nyarugabo nakomeza muri uyu mujo arimo, twebwe twenyine tuzamwifatira n'amaboko, tugende tumujane mu gihugu, tumushikirize inzego zibishinzwe, bamufate bamuhane ibimukwiriye, kuko ibi nivyo bikorwa by'ubugambanyi. Agambanira igihugu, ashira abaturage mu kaga. Ese ko yabanje guhunga mbere yuko avuga biriya, ituma atabivuze mu gihugu ari mu gihugu, hanyuma akaguma guhenda gusa abaturage ibo ngo batege imitwe bavuge bene biriya bintu adashobora kuvuga ari mu gihugu? Imyaka yose yamaze za Kinshasa yabaga mu mahoro nta kibazo agira, ariko abonye uburyo ubwo avuye mu gihugu atangiye kandi bino bintu, kubera ko azi ko ari ibintu birimo danger, ariko nta konsidere abandi abaturage, abasaza n'abakecuru baririya binzira karengane, batazi ibyo babamo, batazi iyo bazabaja gutegurira amacubwa yabo, yamara akajari ngo ariko aratabariza abanyamurenge, aratabariza ibi bibazo byose abanyamurenge barimo. Moise Nyarugabo babifitemo uruhare. Apare ya FPR, leta y'u Rwanda, undi muntu ukurikiyeho ni Azarias na Moise Nyarugabo, nibo bakora biriya byose, nibo batanga amategeko. Habe n'ejo bundi umusodo umwe wa Mayimayi ariko amuhamagara ngo avuga kuri biriya bintu by'ibitaro bya Minembwe. Uwo yaza ahamagara twarabimenye, turamubaza, ariko amuhamagara ku telefone amubwira ibyo gukora by'amatirimbukanya yabo. Uyu Moise Nyarugabo, uyu bitakwira, ntagiye batavugana na Moise Nyarugabo ku telefone. Bamara bakagenda bagashora udukuta twabo, bakagurira umuntu umwe agende avuge yuko abanyamurenge atari abakongomani, abita abarwande, kugira ngo berekane ngo dore umwebwega muri bamuvugira ngo Kongo, ngo dore uyu yavuze, ukagira ngo twebwe ubukongomani bwacu buba mu kanwa k'umuntu, turi abakongomani. Habe niyo bazamfata bakantemagura, nzapfa ndi umukongomani, atari ukubera yuko nshaka guprovinga umuntu ko ndi umukongomani, kubera ko mbizi ko ndiwe. ngo ngugiye hariya ngo bokurye nibashaka barya, ariko bazandya ndi umukongomani bariye mwene wabo. Nyuma y'icyo se niki kindi? Aba bagabo turabizi, tuzi uko bakora, baragenda bagafata abantu bakabaheza amakuta, bamara kubaheza amakuta bakabwira ngo nimugende muraninge propaganda y'urwango yo kuvuga ko bari ari abarwande, kugira ngo bagende berekana ngo dore mwirirwa muvuga ngo muri abakongomani mushigikiye guverinoma, dore uyu yabivuze. Umunsi in fact naringiye kuvuga umunsi perezida yabivuze ngo niyo tuzagira, nabe na perezida ubwiwe nabivuga,
tuzamwamagana nka perezida w'igihugu ku gihugu cyacu ngo tuje kugirira, kuko iyo ugiriye nabi igihugu uri kugirira abandi bagenzi bawe bene wayo b'abakongomani, ntabwo uwo mutego tuzongera kuwugwamo. kandi bavandimwe ndabahakikisha turaba abavandimwe, twese turavukana. ntabwo umunyamurenge azongera kwitirirwa ibita ever again. reka mbisubiremo ku muntu utabyumvise neza. ntabwo bizongera kubaho na rimwe yuko hari ibita cyabuze intambara zizongera gutegurwa ngo zitirirwe abanyamurenge. nicyo kintu cyari gikomeye cyazaga kiduhangayikisha, ariko icyo kintu twahanganye nacyo. ndababwiza ukuri, ntabwo bizongera kuba. nibakenera gutegura ibyo bazategura bazabitegura nkabo, nibatabikora bakaguma kwambara uyu mwambaro w'ubwoko, tuzawubambura duhakikishe ko bavuyemo basigare bonyine, yose babone. rero byarananatangiye, byagezweho. uyu Moise Nyarugabo uri ko avuga gutya, agenda avuga bino, n'ubu ngubu ndabarahiriye nobabwira hoteli Nyarugabo arimo, nobabwira izina ryayo arimo hariya muri Kenya. rero abantu turi serious, ntabwo tuzongera kuzana ibintu byo gukina gusa kugira ngo turebe community yacu ishyirwa mu kaga cyavuze ngo abandi bantu bahure n'ibibazo. yaridegembya. Nyarugabo ni umuntu ukunda kujoginga, kwiruka mu gitondo, gukora siporo. yazaga yiruka hariya za Kinshasa ari muri entraînement, ko nta munsi n'umwe bigeze bamutwika cyavuze ngo bagire icyo bamutwara. ariko gucocera gusa, kuza guteza abaturage b'abanyamurenge ibibazo gusa, ngo niho abona umwanya muri guverinoma. ese iyo myanya yabaye directeur de cabinet wa Kabila, yabaye senateri imyaka 14, yabaye umudepite iyi myaka yose. ni iki kintu ashobora kuvuga hariya yakoze? kanone yirirwa yandika uburetere butagira na logo ubwayo. ese ko bafite parti yabo ya RCD ikicyanditswe, kubera iki batandika ngo bandike mu izina rya parti yabo bitirira community yacu? serious, turamininga business, kandi ibyo dukora byose tubikora natwe. nuko ndavuga ahubwo ngo leta ya Kongo yaba yariduhaye resource mbere, noneho twinjire sasa tunahanganye, tugira n'ikibazo cyo guhangana n'aba bantu ko bamenwamo abayobozi na FPR, abantu twebwe dukora iyo bwabaga. ariko iyi guverinoma ya Kongo yaba yakumvaga none idwero rishinzwe wirebe, noneho duhangane nabo, tubereke yuko bagomba gukina politiki itari mu bwoko. politiki niyo ku rwego rw'igihugu, politiki si y'ubwoko. so njyewe ngavuga ngo turi serious, wariteguye, nta bintu byo kudukanga. murabizi niyo batakanga kuva kera cyane, birirwa bakanga. ariko uyu munsi wa none abantu baracahagaze, kandi na majorite bamenye. so rero nshaka kuvuga ngo Moise Nyarugabo n'aba bagabo muri RCD basobanukirwa yuko ntabwo tukiri muri 98, cyarahindutse cyane. niba umunsi yagize gutya, umunsi yihenze akavuga ngo arakora declaration mu izina rya community yacu, azahura n'akaga. twebwe ntizakubwiye ngo tuzamwitangira, amufate agende aje kubibaza. so ko hose rero reka ndeke kwiharira umwanya, kuko uyu mugabo Nyarugabo yazamuriye abantu isukari, ariko
duheze abandi umwanya kuko iyo ugiye no kuvuga cyane. mwakoze gukurikirana iki kiganiro n'aha dushejereje igice cya kabiri y'iki kiganiro ubutaha tuzagezeho igice cya gatatu. mbere rero ko dusezeranaho nabwo reka musigire akaririmbo musigare mukomeza mukomeze mugubwe neza mugire amahoro. wandi yo gutekereje simbasha kugoheka bituma nibaza amaherezo yawe. intwari zawe umwega yaratsembye abo wasigaranye niba mbara ubukeye naho abiyise ganzi babudiye mu rwenya gusa. batwawe na showbiz bahisemo kwibera ibifo bagane. banje gukeza intwari bene utabana utuye mu mitima y'abanyarwanda benshi. sinzi aho uri sinzi niba ishyamba riryeru ariko nzi ko uri intwari idatezuka kwitabaro. inganzo n'ibikorwa byawe byubakiye kuguharanira ukuri n'ubwisanzure bigahumuriza imitima y'abakandamijwe. aho uri hose haba isi cyangwa mu ijuru umenya ko umuganda wawe tuwuzirikana. wandi yo gutekereje simbasha kugoheka bituma nibaza amaherezo yawe. intwari zawe umwega yaratsembye abo wasigaranye niba mbara ubukeye naho abiyise ganzi babudiye mu rwenya gusa. batwawe na showbiz bahisemo kwibera ibifo bagane. wandi ibyago byawe byatangiriye iyo kagitumba. Fred Rwigema aricwa kurikizwa itabaye ingana na Chris Munyenyezi bitwibutsa Rutarindwa ku Rucyunshu. umwega arimikwa umwago hafi ijambo wandi gushishano. agafuni gatangira kuguhekura ubudatuze igihugu gihinduka amarimbi. wandi yo gutekereje simbasha kugoheka bituma nibaza amaherezo yawe. intwari zawe umwega yaratsembye abo wasigaranye niba mbara ubukeye naho abiyise ganzi bahudiye mu rwenya gusa. batwawe na showbiz bahisemo kwibera ibifo bagane. umwega amazi kwisasira intwari zose z'ingotanyi. ahantu uri indege yari twawe umushiru iyo ndege kandi yari isigasi y'amasezerano y'amahoro. iyo mbarutso ituma Rwanda itemba imivu y'amaraso. abatutsi bamubera igitambo cy'ubwandikwe yicaza ku ntebe akuyoboza iterabwoba. wandi yo gutekereje simbasha kugoheka bituma nibaza amaherezo yawe. intwari zawe umwega yaratsembye abo wasigaranye niba mbara ubukeye naho abiyise ganzi bahudiye mu rwenya gusa. batwawe na showbiz bahisemo kwibera ibifo bagane. umwega ashira u Rwanda ku ngoyi. amagereza yuzuza abana barwo. Rwanda ubohwa amaboko. Mushayidi na Hakuzimana barafunzwe. Karasira arabohwa. Cyuma arabasange Damagara danangirwa. Kizito Mihigo n'amazimpa Karishara arafaniya. none igihugu cyabaye gereza yuzuye amarimbi. wandi yo gutekereje simbasha kugoheka bituma nibaza amaherezo yawe. intwari zawe umwega yaratsembye abo wasigaranye niba mbara ubukeye naho abiyise ganzi bahudiye mu rwenya gusa. batwawe na showbiz bahisemo kwibera ibifo bagane.